ndagira ngo twongere tukomeze turebera hamwe ibyo Umwuka w'Imana ukabana natwe ariko tunitegura Pentecote sinyishuze gambiriye kukundisha Umwuka wera no kumva kukeneye kandi nkuko twabibonye imitangiriro cyo cyambere mu 23 ubona ko umuntu asa n'Imana mu mwuka no kuvuga ngo umuntu atarakora icyaha Adamu na Eva basaga n'Imana mu mwuka uko Imana yashyize ubumana bwayo muri twebwe ubwo yavugaga ngo iravuga iti turemo umuntu agira ishusho yacu ase natwe no kuvuga ngo umuntu asa n'Imana hehe ase Imana mu mwuka ariko nuwe mu asa n'Imana mu mwuka no kuvuga ngo Adamu ekamvuge Adamu wa mbere ko byamunaniye kugumana cyacyoma ngo akirinde ahubwo yemera Satani yinjira mu bitekerezo bye ajya kwangiza icyuma Imana yari yarejeje ikibika mu mwuka wayo Satani yinjiye mu bitekerezo ni naho cyane abanza gufata kuko niho twabonye neza ko umuntu Imana mushyamo ikintu cyitwa intellect kugira ngo amenye imushyamo sensibilité kugira ngo akore imushyamo volonté kugira ngo amenye agira ubushake kandi imugira arbitre wo guhitamo ikiza n'ikibi no ibyo bita conscience ariko Satani yaje yinjira mu buzima bw'umuntu mu bwonko bwe mu bitekerezo bye niyo mpamvu ibyo umuntu areba yarujya Satani byinjira muri cya cyumba ibyo umuntu yumva ibyo umuntu avuga basaba ko umuntu arinda umutima akibiri yivuga ngo urinda umutima kuko twese birindwa uvuga ngo umutima ni giki ni cya cyumba kibitekerezo kugira ngo aho gashyiramo ijambo ry'Imana umuntu w'Imana amuremye asa nayo Imana yemye umuntu asa nayo umwuka uyu mwuka rero twita esprit niwe ukorana n'umwuka w'Imana umwuka wa cya cyumba nyine twababwiye cya cyumba cyababwiye nicyo gikorana n'umwuka w'Imana kuko Bibiliya ibivuga mu Baroma 8:13 iravuga ngo Bibiliya igira iti umwuka w'Imana esprit ubwo ahamanya n'umwuka umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana Abaroma 8:16 igihamye yuko turi abana b'Imana nuko umwuka w'Imana ahamanya n'umwuka wacu uyu mwuka wacu nuwe mbibutse ko ari icyumba cy'Imana yashyize muri twe gituma habaho ubusabane bwacu nayo ni ubumana bwayo yashyizemo ariko niho buzatuma hajyamo ubushake hajyamo ubwenge bumenyi hajyamo umutima nama hajyamo ubugingo cyangwa se hajyamo kamvuge ame cyangwa volonté byatumye umuntu abasha gusabana n'Imana Imana atumye gutyo rero icyo cyumba rero cyejejwe kera cy'Imana iyo umuntu atemereye umwuka wera ngo azabe muri we Satani araza akagituramo reka nkwibutse ibikurikira kubera ko umwuka wera cyangwa se soufre Imana yashyize muri twe wa mwuka wazanye n'icyo bita intellect no kuvuga ngo ubwo kumenya Imana ihumeka umwuka yahumekiye muri cyo mwuka twabibonye icyo twita sensibilité ku buryo ubasha kugira gukora kumva warema kagira ibintu urema ishyiramo ikintu bita conscience umutima nama inashamisha bita la volonté ubushake ibyo bintu bituma rero ubu ngubu nawe ibintu washatse gukora bigezeho ni ukuvuga ngo uramutse uvuze uti nyuma yo kumva amagambo y'Imana ukumva urifuza ko Imana ituramo ukabigirira ishyaka nagiye mbona abantu bavuga ngo nziga kandi bigireho ukiga imyaka 10 ukabigeraho ndagwa tangiye kubika amafaranga y'inzayagira akabishobora n'umwuka wera uramutse uvuze uti mwami ndashaka umwuka rwo gizigenza ubonera wawe ubona ikibazo nuko dushaka umwuka wera tubona mu buryo bworoshye ubundi kubona ntibisaba imyitozo myinshi ariko nanone amakuru dufite nuko nta muntu n'umwe ushaka kugura umwuka wera ngo uze mu mwanya ngo muri kano kanya mu buzima bwanjye icyo nabonye nuko na Yesu yabwiye ntumwaze ngo mutegereze ibyo atasezeranyije no kuvuga ngo ni ugutegereza no gusaba ugategereza kandi ukategereza wizeye niyo mpamvu intumwa za Yesu ntago Yesu yazebwiye ngo mujye mu cyuma cyo hejuru mu minsi 10 nzabaha Pentecote reka da ahubwo bakoze icyo babwiye nawe wumva ijambo ry'Imana
kwibutse ko umwuka w'Imana akwiye guhamanya n'umwuka wawe yuko uri umwana w'Imana. Kankubaze umwuka w'Imana cyangwa se ibitekerezo byawe. Umwuka w'Imana n'umwuka wawe. Nduvuga ngo umwuka wawe uke ko twabonyemo harimo igice cy'ubwenge kutandukanya ikiza n'ikibi, icy'ubushake ndetse n'igice cyo kumenya kurema. Umwuka wawe cyangwa se ibitekerezo byawe bihamanya n'umwuka w'Imana kuri umwana w'Imana. Ndashaka kukubwira ko nta wundi muntu ubizi nkawe. Ni wowe ubwawe uzi niba uri umukirisitu cyangwa utariwe. Burya hari igihe abantu bakurebera inyuma umuntu akigana imirimo y'idini, ariko nta muntu umwe ukuzi nkawe uriyizi kuturusha uko abantu bakuvuga. Kandi Yohana yandikiye itorero aribwira ngo bakundwa ngo ubu turi abana b'Imana ngo kandi ngo uko niko turi. Aravuga ngo ufite ibyiringiro ariboneza nk'uko ngo waboneye. Bivuze ariko umwuka w'Imana ahamanya n'ubwenge bwacu, bwa bwenge twabonye, bwa bushake twabonye, wa mutimanama kwa kurema, tukumva ko turi abana b'Imana. Imana igufashe wimenye, wisobanukirwe, umenye uriwe. Urakoze Imana igumugisha, kwifurije kugira pandekote y'ubuzima budasanzwe Imana iza yaguha, ko pandekote ni experience umuntu agira. Imana ikugire neza, ugire umunsi mwiza. Urakoze. Isi byumve n'amahanga byumve, n'ijuru babyumve.